ndagira mbere gato banze unyumvira aya magambo kugira ngo tubashe kuba twakomeza ikiganiro cyacu. Golden Globes. You were incredible in Dune. Up for all of your scenes. What a year you've had. Glenn. Crowd shots, no go. That was before. Moms are holding strong with 3 shout-outs. God, creator of the universe, 0 mentions. Angaha ndagira ngo mbere yuko dutangira nkuko nari nkubwiye kugira ngo banze umve aya magambo. Ibi ndetse n'igihe ibihembo bya Golden Globes byatangwaga muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Golden Globes ibi ni ibihembo byatangwaga aho ndetse hagaragayemo kuba hatukwa izina ry'Imana, Imana abantu bese baseka ndetse babusa nkaho bari gusa nkaho batuka amazina y'Imana imbere y'imbaga nyamwinshi. Ibi byose ni byakozwe muri ibihembo bya Globes cyangwa se bya Golden Globes. Ibi bikunda kuba byatangwa buri mwaka, bihabwa ibyamamare bitandukanye ndetse hari n'ibitangwa muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Ibi byatanzwe ku cyumweru mbere yuko umuriro udasanzwe muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika ubasha kuba watangira kuza. Ariko ndagira ngo ubanze wumve nyuma gatoya uko byahise byifata nyuma y'iminsi mikeya ibi bamaze kubikora. 3 shout-outs. God, creator of the universe, 0 mentions. Mocking God and using ndetse ibi ngibi bakimara kubikora bamaze gutuka nyine amazina y'Imana bavuga ngo Imana muri make ibyamamare byose byari bimaze kubona ama awards yabo, abenshi bashimira ababafashije cyangwa se kuru zabo, abandi bagashimira abamama bababyaye. Ubwo bari bari kubara ngo ese reka tubanze turebe tuvuge ni Nikki Glaser. Uyu ni umugore w'imyaka 40 umukomedi wari kwakira cyangwa se wari wabaye MC w'ibi bihembo bari bakiri. Aravuga ati ngo abakuru member cyangwa se abyamamare byinshi byagiye bifata ibihembo hano bagiye bashimira kuru yabo cyangwa se bagashimira baba casting aba babana mu mafilime yabo, akabari bashimiye ngo babashe kuba babashimiye ni 11. Agera kubavuje ngo abashimiye ba nyina cyangwa se ababyeyi bababyara, abanga ababyeyi babashe gushimirwa n'abantu 3 maze ageze ku Mana aravuga ngo Imana nta numwe wayishimiye kabisa. Arongera arenza ngo ariko nta gishya muri uyu muji w'abantu batizera Imana. Ibi nta magambo ya Nikki Glaser ndetse bimwe muri kiganiro hari n'ibindi byinshi uko datanye bikugezaho byinshi byagiye bigaragara ndetse muri bihembo byari biri gutangwa hano muri Los Angeles. Byatangiye aho bita muri Beverly Hills muri hoteli yaho ngaho muri hariya muri Los Angeles. Hariya niho byari biri gutangirwa ndetse aho bamaze kuba batuka amazina y'Imana muri ubu buryo ngo ndetse ibi ngibi ndetse kuba bakoresha amazina y'Imana bari kuvuga ibiteye isoni cyane cyane. Ibi ngibi ntabwo bari bishya cyane muri uriya mujyi wa Los Angeles cyangwa se no muri Hollywood. Ukoresha amazina y'Imana ukabona bari kuvuga Yesu ukarenzaho ibitutsi, bakavuga Imana bakavuga ibitutsi byinshi. Ibi ni ibintu bamaze kumenyera cyangwa se bikunda kuba byakoreshwa cyane hariya. Nta nubwo bavuga ngo ni ikintu gishya kuri isi cyangwa se iyo tubonye muri uburyo cyane cyane iyo bimaze kuba byagera muri Hollywood cyangwa se hariya cyangwa se iyo byamaze kuba muri Hollywood ibirori byabo cyangwa se kuba batuka amazina y'Imana ntabwo ari ibintu bishya. Rero nyuma y'amasaha ndetse amasaha 48 atararenga biriya bihembo bikimara gutangwa, nibyo nari kukubwira, nibwo umuriro utarabashe kumenyekana watangiye kuba watangira gusa nkaho tutumba hari muri n'ubundi hariya ibi bihembo muri uriya murwa byarimo biri gutangirwamo. Nibwo umuriro watangiye kuba tutumbera muri iyo misozi aho babikoreraga, hatangira kwaka umuriro uhambaye ndetse utangira gutwika ugera naho utwika ndetse bya birogo byabo byo muri Hollywood y'amagambo ya Hollywood atangira kuba yashya, ibintu bitangira gukomera kugeza n'uyu munsi. Uyu munsi akaba ari umunsi wa 4 bimaze kuba byagera. Breaking out late this evening in the Hollywood Hills. Who would have ever thought this? Los Angeles is on fire. Ndetse ayo ni amakuru yose atangazwa aravuga ati erega uyu munsi kano kanya muri Hollywood mu misozi yaho hatangira kwaka umuriro, watangiye kwaka ibintu byamaze kuzamba. Ubu Los Angeles yose iri kwaka. Ese ninde waba warigeze atekereza ko ibintu nk'ibi ngibi byaba? Aya ni amakuru umunyamakuru kubitangaza kuri televiziyo mbese amasaha 48 ataracaho ibi byose bakimara kubikora. Ibi rero mbere yaho gatoya ndagira ngo tubanze tubijye mu manze nkubwire ibyabashe kuba byaba mbere gatoya kibi by'umuriro. Hari hamaze kuba hakorwa ubuhanuzi bwabyo ndetse by'umuburo abantu benshi bigeze babasha kuba basuzugura, ndetse nagira ngo ubashe kuba wabijyaho neza. Reka tubanze turebe nkubwire uyu mugabo bamwita ni Logan Joe cyangwa se
Joe Rogan. Uyu ni umwe mu bagabo bazwi cyane muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika ko akora ibi bya podcast ibingibi aganiriza abantu, ariko we ni umwe mu bagabo cyane bakunzwe kandi bagezweho. Ibiganiro bye birarebwa yaba kuri YouTube ndetse na za Spotify. Ni umwe mu bagabo barebwa cyane. Uyu rero mugabo Joe Rogan ndagira ngo manze mu mwumveho ubwo abyivugira ubwo ko igihe kimwe yararimo aganira n'umwe muri aba ngaba bakunda kurwanya inkongi y'umuriro babita aba firefighters mu cyongereza, ngo ubwo yarimo aganira n'uyu mu firefighters ngo bigeze kuganira amubwira ibijyanye n'uburyo ki hano muri Los Angeles hazaza umuriro udasanzwe uzatwika kandi uzatwika ibintu byinshi, abantu benshi bazahunga, ngo ndetse ikindi nta nubwo ari ibyo gusa, ngo uyu muriro uzaba uri gutwagwa n'umuyaga uhambaye cyane. Ibi ni ibintu yari ari kuvuga kandi yabivuze mu kwezi kwa karindwi k'umwaka ushize 2024. ndagira ngo wumve neza uyu mugabo Joe Rogan ubwo yabivugaga, ubwo ari mu kiganiro. Uyu mugabo nyine ni umwe mu bagabo ukunzwe na babweti, uyu ni umwe mu bagize n'uruhare kugira ngo Donald Trump abashe kuba yatorwa kubera ko yamukoresha ikiganiro gituma nyine urubyiruko rumwisangamo. ndagira ngo banze wumve amagambo ya Joe Rogan. He goes, it's just going to be the right wind, and fire is going to start in the right place, and it's going to burn through LA all the way to the ocean, and there's not a thing we can do about it. Ibi ngibi ndetse avuga ko ibi byose ngo uyu muriro uramukura mutsuje ugatwika kuko nta n'ikintu na kimwe kizaba kibasha kuba cyakorwa nyuma y'ibi ngibi. ndagira ngo byose tubyinjiremo kano kanya mbikubwire byose mpereye umuzingo, mubwire ibyabyo, mubwire ukuntu ibintu byose byazambye kugeza n'uyu munsi hano muri Los Angeles. Ibintu byakomeye ndetse umuriro wamaze kuba mwinshi. Ubu nakubwira ko kano kanya ubu hari ubwoko bw'umuriro butanu, kuko umuriro wagiye uva mu duce twinshi dutandukanye, ariko muri Los Angeles hariya utangira urugendo babita ngo Los Angeles County, ari ugenda uva nyine aho ngaho uva mu duce dutandukanye baho ubwoko butanu bw'umuriro bitewe n'ahantu wagiye ututumbira uturuka mu misozi igiye itandukanye. uyu munsi rero hatutumbye undi muriro wa gatandatu wavuye mu misozi yo muri hariya muri Los Angeles bita Granada Hills. ahangaha naho hatangira kuba hatutumba undi muriro nawo watumye ndetse bamwe mu bantu batuye hariya muri Granada nabo batangira kuba bashishikarizwa kugira ngo batangire kwimuka. Mperuka kubabwira ko byibuze abantu 10 nibo bari bamaze gupfa, ariko uyu munsi hamaze kujyaho undi umwe, bamaze kuba 11. ndetse ikindi cyamaze kwiyongera nuko 180 nkuko nari nabikubwiye byose byamaze kuba byaba evacuated, byamaze kwimurwaho byari biri. bavuga ko ibindi bihumbi bigera muri za 60 uyu munsi ndakeka bishoboye kuba biri buze no gutumbagira mu mibare igiye gusohoka mu kanya buceye iwabo kuko burakije. ndetse ibi ngibi biraza kuba bikomeye cyane, biracyanakomeye, ndetse aho zimwe mu batabazi muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika bavuga ko umuriro biracyari ikibazo kugira ngo umuriro ubashe kuba watangira kuba wahagarikwa, cyane ko uyu muriro cyane wibanze cyane muri Hollywood, ndetse aho hatangiye bya bindi byo gutuka amazina y'Imana no kuvuga amazina y'Imana nabi, ndetse aho uriya Nikki Glaser niwe wari umuhost avuga ko ibyamamare byose byari byamaze kubona ama awards yabo, bose bari gushimira ababafashije, ngo ariko nta numwe wigeze ashimira Imana muri bo nyine. ngo ndetse ikindi ngo nta nubwo ari bishya cyane kuko i Los Angeles bitewe n'ibyamamare bibayo n'ibindi ibyamamare biba byizera ngo ubutunzi bwabo ntabwo bizera Imana, ntabwo bakora ikintu cyari cyo cyose, kandi ibi nyine baba babibona nk'aho ari ibintu biri kure cyane yabo, ndetse mu by'ukuri ntabwo bajya babyitaho, ndetse ngo bimaze kuba byakomera cyane. ubu abantu benshi bari gusa nk'aho bari kugenda bahunga. ibyamamare byinshi byagiye bibura amazu byinshi ndibuze kuba nabikubwira, mubwire n'agaciro k'amazu menshi muri byo byagiye bihumba nuko byari bihagaze, nk'uko uyu muriro nyine watangiye ututumbira muri ya misozi ya Hollywood, aho ndetse ahangaha hakinirwa amafilime. nababwiye ngo iyi ni karitsiye cyangwa se twawita ngo ni umujyi ukomeye muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika urimo ibikorwa bijyanye na entertainment. ibi ngibi binezeza abantu, bishimisha abantu, byakomeje kuba byagaragaho. nabwira ngo niho industry ikomeye cyane yabashije kuba yaba. ugasanga abantu benshi rero bitewe n'uburyo ki byatutumbiye, abantu benshi batangiye guhunga, aho bavuga ko byibuze inzu 10,000 byamaze gutwikwa, ndetse abantu benshi bamaze guhunga uko ari benshi, ndetse umuriro mwinshi uracyatutumba n'uyu munsi, biracyagoranye ku buryo bavuga ko uko bigaragara nk'uko nari nabikubwiye bya bihumbi byinshi haracyari n'ibindi bihumbi byinshi by'abantu benshi bakiri mu kangaratete cyangwa se ubuzima bwabo bukiri mu byago. ndetse ndagira ngo wumve neza uko itangazamakuru uyu munsi riri kubivuga hariya.
threatening landmarks like the Dolby Theater, where the Oscars ceremony is to be held in just a few weeks. ndetse uyu munsi n'ahari buzabere za Oscar, uyu munsi naho habayeho ibyago. Oscar zari buzabe vuba cyane, ibihembo bajya batanga bya bihembo bajya batanga cyane cyane bya filime naho niho bitangirwa. Uyu munsi nabwo byamaze kuba ibibazo abyari butangirwe naho inkongi naho yahasatiriye. Ni ibibazo bikomeye cyane, bivuga ngo abantu benshi bari gutanga ubuhamya nyine, ndagira ngo wumve neza. It's the wrong way, it's just going to burn straight through LA, and there's not going to be a thing we can do about it. There's nothing they can do. What would fix the ndetse abantu benshi bagakomeza kwibaza nkuko nari mwuciro w'ubuhanuzi nanone bw'uyu mugabo bwa Joe Rogan igihe yaganiraga n'uwo mu firefighters mubwira ibyo ngibyo yavuga ko umuriro uramukuje nta n'ikintu na kimwe bazaba bafite cyo kuba bakora, ahubwo ndetse uretse ko bizaba byabarenze gusa nta kindi kintu bafite kuba cyakora. Bakavuga ndetse abantu benshi bakaba bibaza ese ni ikihe gisubizo babona cyo kuba babasha kuba bahagarika umuriro. Izi ni interview bagiye bakoresha abantu babaza ati mutekereza ko ari iki cyabasha kuba cyahagarika uyu muriro. Ndagira ngo umve uko abaturage bo muri hariya muri Los Angeles batangira kubivuga. I don't really know the answer. Ntabwo nzi igisubizo. Abaturage bose barakubwira ati igisubizo sinzi kiribuze kuba cyava guhagarika uyu muriro cyangwa se uburyo uyu muriro wabasha guhagarika. Abantu benshi niko bari kuvuga, wumve. Yes, definitely. Yes. are these fires bose bari kwibaza ati nta na kimwe gihari. Abamwe bari gutekereza ko yaba ari nk'urubanza cyangwa se yaba ari Imana yaba iri guhana muri kariya gace. Abantu benshi ariko batangiye kubitekereza, bamwe muri bo niko bari kubivuga, ariko mu by'ukuri nta n'umwe mu bindi ubazi cyangwa se nta n'umwe mu bandi bantu ushoboye kubazi ibiri kujya mbere. Gusa kimwe mu bintu bizi nuko kimwe mu bintu bari kwizera bitewe n'uburyo ki inzego z'ubutabazi hariya muri Leta z'Ubumwe za Amerika bitewe n'uburyo ki zabuze ubutabazi, zabuze amazi, yabaye ibibazo, ziri kubura ubufasha bwo kugira ngo babashe kuba bahagarika umuriro umaze kubago bikomeye cyane. Ikibazo gihari kimwe bumva cyangwa se uburyo ki ikibazo cyakemuka nuko Imana yabaha imvura, kubera ko n'ubundi bamaze igihe kinini nta mvura babona. Ikindi nk'uko tubirebye neza, abantu benshi bari kwizera ko nyine nk'uko nari mbikubwiye, imvura nicyo gisubizo gishoboye kuba cyaboneka hariya, nk'uko n'ubundi Imana ivuga ko ivubira imvura abakiranuka n'abakiranirwa bose. Imana ibavubira imvura, niko ijambo ryayo irivuga. Gusa n'ubundi ukabona ko ya Mana babandi bari gusuzugura muri bya birori natangiye nkubwira, bya bihembo byari gutangirwamo bya Golden Globes byari biri gutangwa ibingibi, ndetse ya Mana bari gusuzugura. Uyu munsi nibo abantu batangiye kwishingikiriza bavuga ati byibuze turamutse tubonye imvura nk'uko ijambo ryayo ribivuga ngo Imana niyo ibasha kuvubira imvura abakiranuka n'abakiranirwa bose nk'uko ijambo ryayo ribivuga. Ibi rero dukunda kuba twabisanga mu byanditswe, bitwibutsa ko rero nubwo ikiremwa muntu cyaba gikomeye icyo ari cyo cyose, ariko nubwo bakumva ko bakomeye, Imana ubwayo nibasha kubikomeye, nk'uko Yesu Kristo ubwe yabashe kuba yabyivugira muri Matayo ibice byaho 5:45. Imana kari ibasha kuba yohereza n'akazuba kakarasira kuri abo bantu ababi n'abeza, ndetse ikavubira imvura abakiranuka n'abakiranirwa bose. Imana nibavubira imvura. Ndetse uyu munsi abantu basuzuguraga Imana, nta kindi cyizere gihari uretse yuko Imana yakohereza imvura kugira ngo byibuze ibashe kuba byabasha kuba byahagarara. Ahangaha abantu benshi rero bamaze kuba bahahungira, aho ni kuri beach imwe bita ngo ni Huntington Beach. Umva ukuntu abantu benshi batangiye kuba bakumva ko imvura byibuze aricyo yakemura ibibazo. I live in Hollywood, and I had a neighbor knock on my door saying that the hills were on fire, and sure enough I went outside. I could see the hills all on fire. I could see people running, throwing suitcases in their car, and I realized I kind of had to get out before they put the evacuation order in, or else I wouldn't be able to leave. Wetanga ubuhamya avuga ati ubwo nari ndi mu rugo nabonye abantu benshi basa nkaho bari guhunga, bambwira ngo mu misozi ya Hollywood hari gushya, nta bundi buryo bwari buharutse kuba twahunga uretse ikindi abantu bapakiraga ibintu mu modoka, bamwe bagenda abandi basigana imodoka, nina nta bundi buryo buhari. Nanjye urumva rero nta kindi kintu nari bukoretse kuba nagenda nkasiga imuhira. I did. Undi aramubaza ati ese ujya usenga? Undi aravuga ati ntasenze kabisa, njya senga. Undi aravuga ati ntabwo nigeze nsenga, nagomba kuva ngaho. Ati ibintu byari bibi cyane kuruta uko wabibonaga, kuko
uko wowe wabasha no kubibona umuriro cyari mubi cyane, biracyakomeye cyane. Noneho abantu bakibaza ese umuriro wabasha kuba wakimurwa n'iki cyangwa se kugira ngo ibashe kuba byava. Umva ukuntu abantu benshi bari gutekereza. I don't really know the answer. What about rain? I didn't think about that. Rain would certainly help. Rain, yes, definitely. Yes. Arababwira ati se mwaba muzi ikintu cyakemura ibi bibazo byo kuba imvura ishoboye kuba imvura iramutse ije byibuze byo byakemuka. Naravuga ati iyi imvura yo yabikemura, yabasha kuba yavanaho uyu muriro. Abandi baravuga ati igisubizo nta kindi twaba tuzi uretse imvura yonyine. Imana niyo yabasha kuba yavubura imvura ikabasha kuba yagwa kandi ikabasha gukemura ibibazo by'abantu benshi. Nyine n'abari abantu benshi basa nkaho bakomerejwe hariya muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Ahandi bavuga ko ubundi iyo turebye gatoya nk'uko musanzwe muzi, murabizi nge sinjya cyo nababwiye iby'ijambo ry'Imana. Iyo dusomye neza hano mu gitabo tugasoma mu ijambo ry'Imana hano gatoya turasoma iki ijambo ry'Imana ribasha kuba ryabitubwira. Turabanza dusome mu gitabo cy'iby'ingoma ibice byaho 7. Ahangaha mu bice byaho 7 turaza gusangamo maze ubanze urebe ngo iki Imana ibasha kutubwira uburyo ki Imana ivuga ngo 14 iby'ingoma 2 ibice 7 umurongo wa 14 avuga ngo maze abantu banjye bitiruye izina ryanjye nibicisha bugufi bagasenga bagashaka mu maso hanjye bagahinduka bakareka ingeso zabo mbi, nanjye nzumva ndi mu ijuru mbababarire igicumuro cyabo mbakirize igihugu. Aho ni Imana ibivuga. Imana iravuga ati mu gihe abantu bihanye bakicuza bakihana ibyaha byabo ntizagende bakiriza igihugu, nk'uko nanone ibisanze hano muri Yesaya bice byaho 40. Ahangaha naho ijambo ry'Imana riratubwira kandi ko buri muntu wese Imana ihoraho n'ijambo ryayo rihoraho. Ubwatsi buraraba uburabyo bugahunguka, ariko ijambo ry'Imana yacu rizahoraho iteka. Ibi ni byo ijambo ry'Imana ribasha kuvuga. Rero abantu mu gihe babasha kwihana, mu gihe abantu bamaze kuva mu byaha, nibwo bintu byinshi abantu benshi nyine babasha kwihana. Uyu munyamakuru rero akomeza kubaza abaturage, nagira ngo ubanze ubyumve neza, ukababaza nk'uko bari kuvuga ngo imvura byose byakemuka, ariko akababwira muri make ababwira ukabona mu by'ukuri bo nta n'ibyo gukizwa bazi, nta n'ibyo gusenga. Icyo bazi wenda nuko bahagaze yuko bo ari abantu beza cyangwa se ari abantu bameze neza. Mu by'ukuri ugasanga mu by'ukuri hariya muri Los Angeles nk'uko nibikubwiye, abantu benshi ntabwo bazi ibintu byo gusenga cyangwa se ngo babyiteho cyane. Kimwe mu bintu basabwa ni ukugira ngo barusheho kuba bamenya izina ry'Imana. Ibi rero bikaba ari bimwe mu bintu bikomeye cyane, na bimwe mu bibe abantu benshi bashobora kuba bari kuvuga ko bimwe mu byateye cyangwa se bimwe mu bituma Leta Zunze Ubumwe za Amerika zisa nkaho ziterwa n'inkongi y'umuriro ikaba yanarimbura benshi.